waba wifuza ku betting ariko ukaba utazi uko wabona sure deal cyangwa betting ariko ukaba uhora uribwa, Oyebet nicyo gisubizo. Oyebet.com ni website ya football predictions aho buri munsi mubona sure deal enye zifite kugera kuri 90% ya win rate. Fata bonuma yawe uyu munsi ihera ku 600 ku cyumweru cyangwa 15% ku kwezi, uze muri 5% bakura inyungu muri betting. Tangira ukine predictions za Oyebet uyongere mu 2000 bitwizera. Oyebet, home of football predictions. Mwaramutse? Mwaramutse. Umeze neza? Tumeze neza. Okay, ndaceka mwebwe mwese muri aha ngaha, impamvu yatumye muza aha ngaha murayizi. Hoya twaje kumvikana ibintu kugira ngo mubigure. Mada waceceka ngo akagabanya uwo muzutu wawe. Kwa kakazo ko uyu munwa karagiye kabuhindura mondi simba da ndaza kukubomora. Nange ndakumena. Banze mutwumve neza rero. Njewe uko mumbona aha ngaha, uyu umugore wanje, nakuye aho zari umugore wanje. Aka kanya turi kuvugana ntakiri umugore wanje. Nange nako ngiri umugore wawe. Okay. Impamvu nyamukuru rero yaduteye kuza kugira gute kugira ngo twebwe namwe duhure ni ukugira ngo dukore icyamunara kuko abenshi ndabona n'abazi uyu nguyu yahoze ari umuyobozi na kubu ngubu n'imbura mukoro utangiye kunuka wihangana ariko n'ubundi imbere aho ufite akazi none ubona kintu gikora ntacyo nawe uzahansanga uyu ni musaza wanjye ubyibuke neza tetwa mada tetwa nawe ura ni umusaza wa madamu ndamuzi nawe ari mu bantu bashingaraza ijo sanga yendaga kumera nawe. Ceceka we madamu. Nawe ceceka di. Maraya gusa. Ari kugabanya utugamba. Nono harahari imbeshu y'umutwe usongoye nk'icumu. Ira ni insenye ngo yaze kumutoza sport hanga. Nubundi usenye urwo umutiza umuhoro, Imana ntiziyunga na Satani kuva mugiye gutandukana. Nta kintu kincimije nk'ibyo bintu. Ahubwo kubwibyo ndagura umugore cyangwa nkomeza mutoza. Urusenye urugo rw'abandi banyuze kugura umugore. Nta nisoni. Senye urugo rw'abandi bafatanye itegura cyangwa bati. Ni wowe urusenye. Okay. Mwakoze cyane mwakoze mwakoze mwakoze. Ndagira ngo mamenyesha ngo tuje gukora icyamunara cy'ibintu nge n'umugore twashakanye. Tudatinze rero. Turagira ngo tubibereke ubundi tubonereho no kugira ngo tubigabanire hagati. Cyateka bambe sire we mbanze mvuge. Ndagira ngo tubibaburikire ubundi mubonereho no kugira ngo tugutangira kugura. Ariko akamba. Ariko se wacecetse. Ndagukoma wa mugore ndumva utari kumva. Ahubwo yituza twibanire. Ndabona uri na mwiza. Utagira ngo ntabwo twatandukanye turatandukana neza. Ushobora kunyizana. Ushobora kunyizana nawe utwo dushya ukabona ngiye ngukoze muri zingaro ndazogeje. Noneho nyange nkamera bya bindi byawe ugira sha. Mata ndagukuramo. Ndakadaka ndagukorora. Buretse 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 buretse. Mbere yuko mu Rwanda mubanze mureke tuna betting. Ngenda kugura umugabo. Ngenda kugura umugore naramwitoje. Oya nayo ndagura umugabo. Ariko ubundi niba mushwara mutabanje kubitubwira ntabwo byari kuba byiza. Mugatandukana neza. Wowe uvuna umuntu ubundi twe twikomereze betting shyira ha yabo. Ngenda ndashyiraho ngenda shyiraho igihumbi. Nanye ndashyiraho bitatu. Senyi saha ngaha nanjye muri telefone. Okay, zana hano nawe. Nge ndayaguha nta kibazo. Ako ni ukubibona bigabo bigenda gutyo kugira ngo biratekereze. Nta n'umwe ugira ubwenge muri mwebwe. Yego ra. Mwebwe turaza guteza icyamunanga hamwe namwe mukaza gusheta. Hano mada. Ubu urashaka ngo turwane rero kugira ngo babone ngo ubu nuko babeti. Wowe ntabwo turwane. Mbe ntabwo twarwana nubwo tudakundana ariko ntabwo. Ariko muteze cyane. Sima rero none umvuge rero. Ukuntu gahunda zimeze rero. Ntabwo mwaje gushatira ngewe na madamu mu Rwanda wacu. Kubera ko mu Rwanda wacu ntabwo mwebwe mwahugu. Nge muraciriritse muri imbogo. Eh, tubonye ni imbogo akakanya rero. Turi imbogo. Aba gutwita imbogo. Umva ni mwe mbogo muhagaze aho ngatwe ntabwo turi imbogo. Uri imbogo wowe. Ubwo nawe uri imbogo kuko uri mushiki wa madamu. Ahubwo ziri ebyiri nizo mbogo. Umva wa. Okay. Nihangane cyo kumvuze nabi nako muri imbobo urumva? Ariko icyo ndashaka kuvuga nuko ntago mu Rwanda wanje na madamu gurishwa kuko narwo twarwana. Sibyo bebe? Niko bu. Nubwo ntwanga. Hakujya ngo gusome wowe. Najya kuri toilette nkacunga wa mwobo ducishamo iki n'iki nko kubita kabizi. Nibe nawe. Ngiye none najya mu birutse. Ubwo niba turi imbobo rero. Nizere ko ibintu mugiye guteza cyamunara ari ibyuma bishaje. Reka nkubwize kuri wowe rero. Wowe ugira itiku naje gusanga uri umugabo urumva no kuri umugore ameze ubwana tubireke rata ikintu cy'ambere tujye guhera aha ngaha nge na madamu turemenye ko tujye kugurisha ibintu nge nawe twafatanyije dushaka cyane rwose turabyemeranye yego turemenye ko nge nawe tutazongera kubana ndabyemera tudatinze rero ntabwo ari mu murenge ariko turabigurisha kugira ngo dutandukane mu mahoro fresh twebwe dukeneye ngo divorce ibe kwiranga undi mushake mu mwongere umuntu abara nta kibazo mu magambo make reka tubanze none tuzane ibintu tujye kubagurishaho cyamo nayo gitangire ubundi ngiye none umugore zino nshinge z'umugore utavuze amagambo menshi sohora ibyo bigoma n'ibyahita uhita tubishyira ku isoko twitanye mubiza rero tubigure n'ubundi mwangare ku gasozi ubundi ngiye ndagura umugore ndahera kuri matora y'umugabo n'umugore ariko wibuke ko iyi matora ari iyacu gabanya amagambo ndagura ibyahi byawe nitahe
Okay. Unu cyo kubanza kugurisha rero. Ntago ari bronze. Ntanubwo ari ibi kuko ribuye ni ibiti. Sibyo madam? Yego. Isafuriya rero kuyigurisha turahera ku gihumbi. Angahe? Icyabiri. Ntawurenze icyabiri? Yereka musi ndebe. Ntago icyatanu ndabona yakoze. Icyatanu nawe ukirenza? Ibihumbi bibiri. Bibiri nawe ubirenza? Akuhujura ubwenge uhere muri bibiri. Ndaguhereza bibiri na mirongo itanu. Bibiri niyo tuyihaye. Bibiri na mirongo itanu. Usanga ni ubuguru. Wowe wabiri urayitsindiye. Okay. Noro yingiyo iraruta yayi nimaze kohereza kakanya ariko wa mugabo uri kugurisha ibintu wagira ngo nago twabifata cyo cyaka wambe sirewe none nago ari cyo kintu cyatozanya anga yingiyo nakujya mu tse bibiri wambe ratanga ngahe 2500 ntawurenza 2500 bitatu ntawurenza bitatu bitatu na des 3200 ntawurenza 3200 3500 3500 nawe birenza 4000 bine nawe birenza 5 5 nawe birenza teka ibyo mu ngari iki ibyo nako bindebe woye cyangwa mwana uko iteka 5500 Nabu wasateka mu. Naureza 5500. 6000. Wowe wayitsindiye rato. Wigorana. Wayitsindiye wowe. Mata wabibonye ko dutangiye gucuruza. Bakitumbishije gusa. Twakomeje kubindi. Aha. Dukurikije ijerekani rero. Ijerekani mubona ngaha. Ikamirwa mayere. Iyi ngiyi wayikoresha nk'umutako muri salo wayitereka ku meza. Iyi ngiyi wajyana muri dushuka yogeramo. Iyi ngiyi none ikora nka teremusi. Iyi none wayinayitereka kuri cuisinier. Ntabwo igisha kuko murana kikomeye. Murana murana kikomeye. Nubwo mwumva ivuga ariko iyi ngiyi nayo ni nk'idongo na aluminium umva bandagabanya kwamaze utubwire hano wa mugabo aho ngaho ndabona ufite n'ikimbere imbere okay iyi ngiyi nta muntu uri ujya munsi y'ibihumbi bitatu wambere atanga ngahe reka reka nta muntu waguha ibihumbi bitatu kuri iyo jerekani nawe utanga bitatu okay ndaguhereza bitatu n'ijana bitatu n'ijana nawe urenza bitatu n'ijana bitatu magana atanu bitatu atanu warayitsindiye warayitsindiye cyane kabisa urumva karoroshye nawe aha ijage rero mubona ngaha yavuye mu gihugu cya Philippines iyi ngiyi ijyamo litiro ebyiri z'icyayi litiro eshatu z'amata na litiro enye z'igikoma uracyamamaza nanone okay iyi ngiyi rero ku cyamuntu ari igomba guhera ku bihumbi bibiri kuzamura reka reka iyo jage sigura ibihumbi bibiri nawe utanga bibiri iyo jage iri kumwe n'udukombe twayo tune igura igihumbi none wowe ngo bibiri nta n'udukombe turimo uvuze igura igihumbi irimo n'udukombe uretse amagambo menshi iyo jage ntarisubira ndaguhereza icyatanu nayo uyu utarisubira kiri icyatanu ni icyo ngicyo ni icyo aha Mata, nawe ujya kwamamaza ibintu genda umvara ibito cyakamo ibihumbi bibiri akwambwira wataye umutwe nabuta wasigaranye umutwe utubwenge cyane rwose imanga yinegushije bitatu urimo uregusha bibiri cyaka bibiri bibiri atanu genda yabaho nawe yarenza bitatu bibiri atanu bitatu akirara nkuyihombeje sawa iyi ntebe mureba ahangaha nayitanzeho ibihumbi bibiri madamu yayiguze ibihumbi icumi natanzeho bibiri bivuze ngo umunani wari uwo ninde ufite bine umubwira wa mugabo nawe ufite bine ndabaha bitatu akira twara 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 ubundi uri ngende ku rukinga n'ijosi nta kibazo kankwereke none umva none reka mbabwire icyatanu ugifite natakima wayiguze ibihumbi bingajyaho icyatanu warasize nanone ndayagura nigusha none ondeba hantu imana nani ine baguze ibihumbi icumi itangiye icyatanu icyatanu rwose oke iri gare muraribona nariguze ndiguriye umwana tuzabyara nsanga arashakanye n'ingumba umuntu ufite igihumbi nakizanye mana yanjye we umva ngo utagire rero ikintu kimwe wayitonze ni njye wayiguze witonze rero njyewe ari guze nanjye ari kumenya ko natanze haya wayawe ya hehe ibihumbi cumi natanze utanze ukorana nka gushinga umushito mu muzuru umva mubwire rero aho kugira ngo urigurishe iri ngiri twarwana paka bugake aho ubundi atanga bibiri bibiri byihuta umva ceceka munshingano ihe navuze ngo ufite igihumbi nakimenye ndakiguha ntabwo warireza madamu kugira ngo noneho ubone ko njye nararakaye ufite sanyi sanini muzongera muhangane shaka ngo nibyo muduha tubihahira ibeyiwe ubiyo mudahangana tuba tubizi nagire muduhe n'iyo nzu ubundi uzazana muzashwane ubura bwo mujyanye hari ikibazo n'ubu ngubu urakimo tugisigaranye
tutavuza amagambo menshi rero mada icyo narinzi ko cyose mfitanye nawe twafatanyije kiragurishijwe genda uzinga ikitwa cyose kari cya muri ryanzu uhereye kubyahiya makariso amasuti yaza televiziyo wangangishaga ibitanda matera intebe ubona urenga umva mwibutse ko iki gipangu kizengurutse humura humura nago ni kugore sibyo genda ufate ibyo byawe byose ubuze utufata n'iki gipangu gishinzwe gukomeza ibigenda turikomeranya birarangira di oni saru ari gize bice ndagukize ego shapoz patino patino mahoro mahoro meze bitu ni sawa ni sawa no so uje kumuri cyangwa bambwiye ngo nari cyamu nari nari ni uretse gatoyo uvuze ngo ki akore ikibazo cya patino urashaka kuza no buzima busanzwe ngo ubuze na business reka manze kubwira uribuka ibintu ejo bundi wankure ndacyabyibuka rwose ndakubaza nongiye mbigusubire uribuka ibintu ejo bundi wankure reka ndabyibuka ariko sinabuze ikinzanye hano uri kukimenya neza ntabwo nkine no kukimenya icyo nzi cyo nimba ngiye narakugobotse ukanga kungoboka akanya tutavuza amagambo menshi mwana wa mama nsohokera mu gipangu ugenda umva nkubwire rwose tuza ucururuke njyewe ndaje ngo ngurire na matera twararagaho muri ra rumpu numara kuyimereza genda yatansohokanye ibintu byose twe dufite byo kugurisha ngaho twabigurishije ntabwo mwaba mwabigurishije kuko iriya matera ni njye muntu wari uzi ahantu iri ni nanjye yewe tujya no kugenda ni umwe mu bantu basize bayihishe reka mbanze nongiye mbigusubire nakubwiye ko ibintu byose twagomba kugurisha twabigurishije vira mu gipangu usohoke mbona urenga aho urabizi kwanze no kwihangana nanjye biranye noneho mbwira umukozi wajya ahantu ari ko nzi ko bambwiye ko yajya igikozi cyawe cyaje rwose cyetetana urutwe amasafuriya muri uru rugo rwose nicyo cyayaranguye aho ugiye kuba amasafuriya twatekeshaga amahanga kugira ngo tukugaburire yose yayabuze ntavuze amagambo menshi nk'uyu buretse ko usubitse tubanze tuganire kuko uyu matera urabizi neza ko nta vantu nayibonye tuburane ntabwo turi kuburana yeguriye iwawe sibyo iyo umuntu ari muri cyamunara n'ubundi aba yiyemeje ko ibintu byose biri muri urwo rugo yanabitiza reka twanaganira ushobora no gusangana n'ino nzu yawe myiguze igihe ariko buretse tubiganire neza mubwiye ntabwo uri kuburana nawe ariko twaganira mu buryo bwanira nawe nganira iki turi mu buryo bwa bizinesi ariko business isarangiye ahangaha ibintu byose twabigushije byarangiye wansohokera mu gipangu ukagenda umva ariko se wansohokera mu gipangu wahetse tukabanza tukaganira umunota umwe kandi aguhoma uyu uretse kurwana ngewe twumvikane ngewe ndashye tubiganireho neza niba icyo gitanda cyawe sibyo niba uri kukigusha n'amafaranga menshi ubimbwire ngewe nsigaye mfite amafaranga ok najya mwumvishe yuko nta kintu kimwe muri urwo kikiri kugurishwa gihari ibintu byose nabigurishije ntabwo nata nusi ndarana n'ayo masafuriya uwo mukozi niba aguze amasafuriya n'igitanda amatera yagombaga kugeza none se warayuhagaze usanzwe urara umangamanga se urara hejuru y'inzu se urara kuri purafo se ubwo urara kubona gutya ndara nabi ariko uretse akuse twabiganiye nsohokera mu gipangu se imbobo zisigaye ziza kungurira ibikoresho ushaka